once humankind accept simple truth rimwe ngo umwana w'umuntu yigeze akora ikosa ryoroshye ryo kwemera ukuri koroshye but they are not alone ariko abana bo ntago bari bonyine. There are something called the force giants come from far. Hari ibintu byitwa force giants byaje biturutse kure cyane biza bitera isi yacu. Bari byaje bifite ikintu bita imbaraga ariko abantu birwanyeho kubera ko batinyaga ko ibintu biturutse hejuru iriya babifataga nk'amana yabo bazi kubitinya no kubyuba no kubiramya. Ngayo nguko. Reka tumenye byaje kugenda ibyo bintu byahangaye n'abana b'abantu. Ese barabitsinze cyangwa byarabatsinze? Ese yo si abantu yarafashwe niyo yonyine uhumuka muzima uhumekwa niho honyine ushobora gutera ikintu kikamera niho honyine hari amazi n'ubutaka kandi tuzi ko hari amazi n'ubutaka agira abanyiraho ibyo bintu byacetse ko nta bantu bahaba. Reka turore byagenze gute. People, are you ready? We gonna pour time for the only day today once again. There we go people. Erega n'amaturo muzayama urumva. Assalamu alaikum pastor uraho. Akajya guhaka ntago bishoboka mana nije njya kugenda akambwira ati uretse kugenda akanye minota 10 ngo garuka ngubwire ngo wibagiwe iki kanda kubeshya man love ukunda mbura ukuntu ndusobanura. Yes mukira abageni niki kintu yagukoreye wumva utazibagirwa mukira abageni ahubwo si munsi bw'ibyo akinkorera byo nzabyibagirwa ibyo akora byo muzabyibagirwa man uduteza cyari natwo ahubwo ntazisazira ndakura yoga amazi ashyushye aho amazi ashyushye byose uyoga amazi ashyushye ndayoga man ahubwo wowe woga amazi ashyushye wowe urayoga barubwira urayoga cameraman nazimye kamera no ngiye no gamaza turuka mu kirere papa ntabwo nkubeshya urumva niyo mpamvu agahanga kayaga sha uga amazi ashyushye so niyo mpamvu agahanga kayaga nzi ko nta n'ibindi biryo nzi kurya atari ifi n'inkoko abaza man urumva ntago man ikintu kimbabaza mbaho nk'abonye nk'umunyaburayi ariko sinkunda ibirayi birandya ikintu bita tara impano nyine ngaho hawe hari ikintu bita skills ubumenyi ni ikintu ujya gushakisha ariko tara ni ikintu karemano utagusaba kujya gushakisha. Twe turi abo rero ndi muri iyo kategori. Bibaye ari ngombwa ko ushobora kuburana na Yanga nubwo yitabye Imana niki kintu wamubwira kugeza aho ugeze ubu ngubu iki kintu yenda wamubwira ni inama agiye kugira? Kiyo namubwira yuko nzakora ibishoboka byose ijambo agasobanuye kamenyekanye kwera uriya mugabo agasobanura namubwira ati ntago ijambo agasobanura rizigera rizima rizahora ryaka nkihari urumva urumuri rwe ruracyaka tu ni ibyishimo mugomba guha abantu ni ihame ni ukuvuga ngo yasize asinye rero amasezerano twe nawe twarayasinye buriya ku ruhande rumwe cyangwa uri twarasinye bivuga ngo ayo masezerano ni ijambo agasobanuye urumva n'uvuga ngo generation turi kujya turabizi ndahamya ko 90% turitiranwa nanjye uzagivukana amasunzu niko nabyumvishe impamvu nyine bakwitira nuko bazi ko wihishe none wagaragaye nakunze kwigaragaza cyane ko nagaragaje ibikorwa biragenda biraboostinga bizo go bamenshi babyashaka kwigaragaza ko ari bo banyirabyo naje gusanga rero numva abantu benshi hayazi kuba ati ni Rocky hani ati ninde nago turi kwamaza Rocky hano dufite umusaza hano urumva oya ni byiza kumuvuga barangiye nkunda ko bagenzi banjye bambanjije ko barana abantu bafite imyaka bakuze imyaka hafi 7 ntaraza mu gakino ndabikunda cyane nabavane ko nabo bajya bavuga ati bavandimwe bagenzi bacu ba youngster ko batwita by the way gusa ntacyo bitwaye apfa kujyo ka star barabyemera ko ari star kubera ko hari umuntu usanga adafana wafana wa mu grasta ariko nubundi wa mu grasta gufana abari sawa. Okay reka nivuge nkura abantu mu rujejo yigitangira atamya ya ninge Fred cyamamare the one and only the saint the Don Wise wa mujyana mubagiye inama mukagira Imana umwe mwisanzure mwita umutagafuti cyangwa umutagatifu yewe umusaza tangiye kunungura se tangiye Yes reka twongeye kubasuhuza cyane ka twifurize byiza uko bisanzwe nyine nitwa Paul Misigaro hano kuri ijabo rya TV ubwo ni ijabo rya Kristo cyangwa se rya Yesu niko bimeze. Uyu munsi rero mbese nukuza guseka nukuza kwishima nukuza kunezerwa adutanye umwaka duseka kuko Satani yadupyinagije igihe kinini cyane aradusuzugura ariko nego tuze ko tubana n'abagabo ndi kubona hano imbere ya kamera amakuru yanyu amakuru
ewana ni nyubaza se Eh, uri ni wowe mbaza. cyamamare ntago munumva iyo uvuze amakuru menyereye mu binyamakuru Eh. cyangwa se kuri za mbuga tu Yes. rero bivuze ngo amakuru ngira ngo urayatangiye nyine ugiye kuvuga ko navuga ngo amakuru bagahita batangira kuvuga amakuru anyway Salamu alaikum. wa alaikum salam ila bilamini wa salatu wa filamina na Muhammadi wala ali manitao fiki bisunati ya matuna mabada uni cyamamare nde the one and only the saint the only one Yes. the chosen one the one in a million the one in a universe Umusaza ni umusaza muramwumva ntago byoroshye yajaje. ibaze ko ntavuze n'izina ryanjye muri ibyo byose navuze Nkayibaze nawe rero. ibaze n'indivuga Nurivuga se no biragenda gute? harashya Ubwo se kuri vuga bya nibitwaye iminota 5. ya Ngaye nguko. Kristo Yesu akozwe. iteka ryose Yesu ashimwe. ahimbazwe Ese bya ni hatari nakoreye umunsi haraza gushya neza. Ariko ndabona ntabwo uri wenyine rwose ufite bodyguard. Nari bivuze. Yero byose. Reka tuganire n'umugabo uri aha ngaha. Salamu alaikum. Ufite ijwi rito wanza barayibakuniza. arakubwira ati ngera Kristo Yesu akozwe. Yesu ashimwe. Yose muba mubizi. none se mani beko turabasobanuro Yose muba mubizi. no twarenze ko abasobanuzi twarasobanutse tuma n'abandi basobanukirwa basobanuka muri make turabajyanama babagira inama mukagira imana n'imana murayifite twumva mwagize imana tubagira inama mukagira imana ko turabajyanama beza Yes, ntabwo biba byoroshye ariko ndagira ngo rero kugira ngo rwose tuze kuganira n'abantu benshi harimo ababamenye harimo n'abatabamenye ndagira ngo duhere kuri uno mugabo yambaye rero sinkuvuze nzakuvumba ariko nagira ngo twibwire wenda mu gake. anyway bakunda kunyita icyamamare iryo izindi cyamamare icyogere barinyise kuko narikoreye sobanura filime muri make ngurisha ibyishimo abantu Yes. mu bantu bake cyane ushobora kukugurisha ibyishimo kuko ni ikintu kidafatika ariko njye naragifashe nkigurisha n'abantu mu yandi magambo nshimisha abantu nshobora gutuma urota neza cyangwa ukarota nabi bitewe n'ibyishimo nakugurishije ubwawe uko bimeze muri make ushobora kuba inzozi mbi zabo cyangwa inzozi nziza zabo ariko ntabwo icyakuzanye mu gakino ari ukugira ngo ubere abantu inzozi mbi. oya nyine nibyo ngo ni byombi natumurira natumuseka kuko nyine ndasobanutse nkagusobanura nawe ugasobanuka idasobanutse muri make ni Fred icyamamare urimo uratujijisha ndagira ngo utwibwire neza. Okay ntangire nkubwira wenda introduction nzima kuko naciye hirya hino kuko muri filime hari ukuntu tuvangavanga kugira ngo wumva se uguye ku ntebe noneho ugushe ku ntebe wumva yuko usobanura filime se uyu ni wa musaza bari barabuze we mwamubonye n'uyu nguyu dore mwa mwaramubuze musaza ni umusaza. Okay nkivuga bareta bamenye wenda hose bataramenya bitewe nuko benshi baranyitirira njyamona n'imbuga nkoranyambaga bandikaho ngo Fred icyamamare njyamona ama YouTube channel ndetse Fred icyamamare mwaza bose turitiranwa nanyuza givukana amasunzu niko nabyumvishe impamvu nyine bakwitira nuko bazi ko wihishe none wagaragaye nakunze kwigaragaza cyane ariko nagaragaje ibikorwa biragenda biraboostinga bizo go bamenshi babyashaka kwigaragaza kari bo banyirabyo naje gusanga rero numva abantu benshi hayazi kuba ati ni Rocky hani ati ninde ntabwo turi kwamamaza Rocky hano dufite umusaza hano urumva oya ni byiza kumuvuga barangiye nkunda ko bagenzi banjye bambanjije ko barana abantu bafite imyaka bakoze imyaka hafi 7 ntaraza mu gakino ndabikunda cyane nabavane ko nabo bajya bavuga ati bavandimwe bagenzi bacu ba youngster ko batwita by the way gusa ntacyo bitwaye apfa kujya ka star barabyemera ko ari star kubera ko hari umuntu usanga adafana wafana wa mu star ariko nubundi wa mu star gufana abari sawa. Okay reka nivuge nkura abantu mu rujejo yigitangira atamya ninge Fred icyamamare the one and only the saint the Don Wise wa mujyana mubagiye inama mukagira imana umwe mwisanzure mwita umutagafuti cyangwa umutagatifu yewe umusaza tangiye kunungura se tangiye gutangaza amani ndabivuga byose iki ninge Fred in studio in house in ground in field in yiridi in shiridi in battle don't miss once again Fred is back adasha Messi nkivuga gutyo baba babyumvise ko nagarutse nyine ababyumvise ntabwo yapfuye aracyariho ese
uracyari mu gace ahubwo se uzanazima. Mundi rero Imana ntabwo igipfa, impano nyine ni Imana igendana na nyirayo, talent kandi ibintu byacu twege bizahoraho. Yanga bateraga ubwo ntabwo yaduteraga ubwo, ahubwo yaratwensipayiringaga, yaratumotivaga ko umunsi nahuye nawe bwa mbere hari ijambo ryangumye mu mutwe ntazigera nibagirwa, yambwiye nyine yatubwiye ko turi gifted nyine, ngo turabanyempano, ngo tugomba kurema, twahawe impano nyine, ngo tugomba kuyisigasira nyine. Nuvuga ngo hari ibintu mu buzima, hari ikintu bita tara, impano nyine ngo wahawe, hari ikintu bita skills, ubumenyi ni ikintu ujya gushakisha, ariko tara ni ikintu karemano utagusaba kujya gushakisha. Twe turi abo rero, ndi muri iyo kategori. Bibaye ari ngombwa ko ushobora kubura na Yanga nubwo yitabye Imana, niki kintu wamubwira kugeza aho ugeze ubu ngubu, niki kintu yenda wamubwira n'inama agiye kugira? Kintu namubwira yuko nzakora ibishoboka byose ijambo agasobanuye kamenyekanye kubera uriya mugabo. Namubwira ati ntabwo ijambo agasobanura rizigera rizima, rizahora ryaka nkihari. Urumva urumuri rwe ruracyaka tu, ni ibyishimo mugomba guha abantu, ni ihame. Ni ukuvuga ngo yasize asinye. Rero amasezerano twe nawe twarayasinye buriya ku ruhande rumwe cyangwa urundi twarasinye. Ni ukuvuga ngo ayo masezerano ijambo agasobanuye. Urumva ni ukuvuga ngo generation turabizi, ndahamya ko 90% y'abanyarwanda bamaze kwiga, bazi gusoma no kwandika. No 80% bamaze kumenya indimi, ururimi cyane cyane especially in English. Babaye ba British, babaye abongereza ndakurahiye. Urumva nka 50% ni ba French, babaye bazi igifaransa. Ubwo urumva rero kandi bavuga ngo la majorité qui compte, urumva ubwinshi bw'abantu nyine nibwo bukonta. Ubwo nyine n'abongereza nimwe bwinshi bazi icyongereza pe, bazi icyongereza. Hamwe ngewe nagize n'ubwoba guca ku muntu avuga icyongereza, bati uyu muntu baragerageza, hari yo wumva mistake kandi we learn from the mistakes, twiga tunyuze mu makosa dukora, sibyo? And our mistake, our practice make perfect, kandi uko tubikora cyane bikatugira ibitangaza bikaba byiza. Hanyuma rero ndi nyawe, ndi kumwe na Misigaro. Uyu munsi twese turabanyamakuru ku Ijabo rye TV, twakoranya akantu kameze nk'agakolabo, kubera ko kubura umuntu umwe uri umunyamakuru umwe kubaza abantu b'ibyamamare gutyo rumwe ntabwo wabibasha. Hanyuma rero gusa mbere yuko dukomeza n'uburyo nuko yarakomeje bujyanye n'uburyo yarakomeje ari kudusobanurira ku bijyanye na Yanga, reka dusubire inyuma ho gatoya tumubaze noneho ku kijyanye n'ubuzima bwe bwite. Buri wese uri ahangaha ukireba Fred, kuko abenshi buriya bamuzi mu bikorwa bigiye bitandukanye yagiye akora bigiye bitandukanye, abantu bamumenye ku mafilime menshi, yakoze amahiti, n'umuntu uzwi, abenshi bamuzi ku bikorwa. Ariko hari umuntu hano kuri screen umubonye bwa mbere ashobora guhita yibaza ngo Fred icyamamare, acyumva icyamamare ahita yumva umuntu ki? Fred ni umuntu ki? Ucyumva Fred icyamamare, iryo zina bikibutsa agasobanuye warebye kuko niho ryamenyekaniye. Ariko hari n'abantu bagira telefone ugasanga bafitemo twatubora bita ngo call tune, hamwe wandikamo nimero ya telefone igahita ikwereka ngo Fred icyamamare, bigahita byikora ako kanya. None wajya kuri YouTube cyandikamo ngo Fred icyamamare bagahita bariguhereza. Platform zarabyiga pe, ntabwo bose byarabyiganye, barayigize turenda kuyishwanya, n'abantu bakwitirira babaye benshi, ariko nyine uriya bavuga ngo kwiyita no kwitwa biratandukanye. Uri kumva, bo bariyita twe baratwita. Urumva koko mani, ni nka kwa guteka amabuye uvuga ngo utetse ikiro kimwe ngo birajya gusa byabaye ibiro 5 biratubuka. Urumva keretse habayeho babyita ibyo biboro, nabyo bifata imyaka kugira ngo bibe. Undi twemera ko ngewe nkunda ikintu bita science, ndi umuscientifique by the way. Muri science bajyaga batubwira ngo isi kugira ngo ubyumve n'ubyakugora, ngiyi isi kujya wumva ngo umubumbe wacu uriho imigabane 6: hari Afrika, Amerika, Aziya, Europe, Uburayi, sibyo? Oceania, Atlantika na Antarctica, sibyo? Ibintu nk'ibyo, iyo migabane. None ukavuga ngo ibyo byose ubona ngo byari ikintu kimwe, kwibaza uburyo byaje gutandukana bikakuyana iziranyanja. Ariko ngo byari isi yose yari imwe yitwa Pangea, iza gucikamo kabitwa hazamo Pantarasa, haza ibintu by'amakote, ibintu nk'ibyo. Numva rero n'abo bantu ikintu agasobanuye cyari ikintu kimwe kinini cyane, bigenda byaguka, habamo dombori uri kubyumva, intambara hagati nyine muri twebwe tukirwanya tukitera, hakaba n'abandi bari kudutera nyine, ibyo byarabaye. Ariko
pandalonta twarongeye turongera turihuza imbaraga tongera tuzisubiza hamwe kugira ngo ikintu cyongeye kigende neza. Yes. Ubwo rero nkiri kuri iyo ngingo mbashije ngo umuntu anyumvishe ngo kumva Fred Cyamamare yumva iki, yumva wa muntu ushaka kugusobanura filime ukamuha igihe cye ukicara hariya kandi ugakoramo amasomo. Nuvuga ngo ngiye ugiye kureba filime yanjye ikintu nkubwira muri filime igitanga ati icarana ikaramu n'urupapuro, kuko urakuramo inyunguramagambo, urakuramo inkoranyamagambo, urakuramo urumva imigani. Fata ikaramu n'urupapuro wandika twatubita vocabularies, urumva twa vocabulary nyine ubuntu bw'ubumenyi bushyashya ugenda wiyungura muri filime. Icyambere ijwi igomba kurigira ryiza, ukawanyigiraho hari abantu benshi bakagiye kwiga kuvuga nkanjye bibaho. Hari umuntu uvuga akajwi nk'umwana n'umuntu w'umugabo akumva ikijwi ni sawa kirasoundinga fresh ati ngomba kuvuga nk'uriya muntu. Si ibyo gusa afite mu mutwe hazima, ngomba nanjye gushaka uburyo nzajya ndeba filime ze nkicarana ikayi n'ikaramu akanyigisha ku buntu. Nibyo kwa gufata amazi ukajya hehe hiriya yafata ujye uvuga ati ujye ku mu DJ cyangwa se ujye kuri internet uvuga ati dufite za website, uvuga ati ndashaka filime ya Fred Cyamamare, wandikamo Fred Cyamamare easy. Hari ibintu byoroshye nko kugenda n'amaguru man, ndasaba gutwara ikinyabiziga ngo ujye kwangaje amavitensi n'imiriro n'ibiki byose. Yes. Hanyuma tukiri aho ngaho tutarinjira muri ayo magambo uri kudusobanura cyangwa se mu buryo uri kudusobanura bw'imikorere yawe, ese abantu bakubonye bari gukorera kuri screen bari kubona uri umuntu wambaye impeta, sinzi niba wenda kuri kamera barabigaragaza, umuntu uwo ari we wese ubwo turacyari muri introduction, turashaka kugira ngo abantu badukurikiye babashe kuba bamenya hano uri bogare, hari abadada badukurikiye, abakobwa badukurikiye bashobora kuvuga ati uriya musore bimeze gute na gute, ariko nyine bimeze gute muri make uri kumbaza ibyo nkunda ibyo nanga concluding. No, are you married? Ibintu nk'ibyo nyine nayinjijisha wijijisha ya ngewe ntabwo nabisha kuko hari aho ufata indangamuntu washyira muri system igahita ibigaragaza ni married. Nahinduye CV kandi mu buzima nagomba guhindura chapter, niba nje kwisi ndi single nsabwa byange bikunde kugira icyo nongera ko nyageze kwisi nayihinduye hiki, naje ndi single nagomba kugira icyo mpindura man. Ni line umva nicyo umva nukuzuza umurongo timeline uburyo yubatse. Hari ibihe bitatu by'ibyishimo bavuga, hari igihe umuntu avukamo, igihe arongoramo n'igihe apfiramo, siko bavuga, ariko arabonye ngo n'igihe abona impamya bumenyi y'ikirenge ashatse bwa bumenyi. Yo bwo ntabwo bwari ngombwa ko nivukaniye gift Imana yampaye, appreciate it, ndayishimira. Ubumenyi ni sawa, ariko muri Qur'an no bajya bavuga ngo kwiga ni byiza, kwiga ni itegeko, umva. Ariko se nk'umuntu wavukanye talent, hari umuntu umwana uvuka ari talented ushobora kuvuga ikintu agahita afata biraho talent atagenda kwiga cyangwa gusa kumva nibyo. Hanyuma Fred, ubuzima bwo kubaho uri married cyangwa se uri umuntu w'umugabo tu n'ubuzima bumeze gute? Ubwo icyo gihe ndakora comparison, ndagereranya bwa buzima bwa kera nyiri single n'ubuzima bw'nyine ndi married, ndi celibat ndi na mariye. Man, kuba mariye ni isi ni fresh. Kuri bavuga ngo wa muhanzi ndamusuze big twaraniganye by the way, wavuze ngo ijuru rito, warimbye indirimbo ita ijuru rito nyine twaraniganye ahari wareta bishona ahita nyibuka. Akabantu bose nago yabera ijuru rito ni byakabaye bitabaye haba harimo uvuga ngo hagomba kuba harimo uburyo umwe yabyangije, ariko sinumva ko umwe yabyangije undi ntabigorore, ariko ubundi byanga byakunda, kuko mu buzima nta muntu wigira, ntawe ukenera undi muntu, uwo muntu azava kuko ugomba kubihindura. Nuvuga ngo nutanabikora igihe kizabigutegeka. Wumva keretse hari icyo tubura mu buzima kugira ngo bikunde, ariko sinumva byara leta yacu yaragiroshye ibintu. Genda fata uwo muntu wahisemo koko, uriya nemera yuko kude food ribaho. Kude food ni kwa kushobora kubona umuntu rimwe gusa ugatumukunda ukumva ari byo byose wamuhereza. Simubyumva hari umuntu kumva imiyaga mutatona nyambisobanura barebe season z'ibindi ari cyo ndi gukora ita chotisara, aricyo nakoze ita chotisara dine birimo, aricyo nakoze bita Darian season z'ibihinde nacyo birimo, aricyo nakoze bita plus birimo, nakoze nyinshi cyane nicyo bita pyari gutyo. Pyari nabyo bisobanura urukundo mu gihinde mu kinyarwanda nacyo birimo. Ya ubwo kubona umuntu rimwe gusa ukazana ibiheri ugasheshura umeze imisatsi gahagarara, man haba bayinisa biminuka mu mubiri nyine serire zikiyubaka mu buryo budasa kurusha no gutuguruka, ako n'umuntu asimbaguritse ndakurahi rukundo umutima ugapompa ya mitsi y'ubwonko miliyoni ibihumbi ijana ubwonko mitsi ibihumbi ijana ewa nigahita itumba none ugasanga ahubwo aka karateri kacu kano gakaske inuza ibaye nto. Uwo muntu man iyo nuzamva ukanabibayeho uzamye kare wa nyawe, ntuzashake kuvuga ngo reka ndebe doze mu chance double chance amari yakaba wenda hari undi urenze no. Niba koko n'umuproposal igakunda mujyane mu murenge mani n'abantu 2-3 bo kubasinyira. Hanyuma kuba tuzi ko usanzwe ukora umwuga wo gusobanura amafilime, abantu benshi badukurikiye barakuzi,
ni akahe kazi kandi ukora kari inyuma yo gukora umwuga wo kuba wasobanura filime ese karahari ako kazi ni akahe? ya karahari. Mfite kampani yanjye yigengaho ikora ibintu by'ikoranabuhanga ariko nyine biri kuzamuka sibyo. Hakaba n'indi kampani y'ingibi buriya agasobanuye tugira koperative ko twajyana umuntu akajya musoza akajya bakayagera n'agakampani ke. Noneho ibisanzwe ubundi ndi mu bintu bya hospitality bindi nabyo ndabikora by'amahoteli. Naho nagiye gushaka y'umugati ngo ndebe dumburi tutravo gukora mani tugihumeka ku myaka dufite tugomba gukora hakiri kare. Yes, hanyuma none reka twinjiye mu buzima bw'amafilime. Naho tujya bihagaze gute? Ni naho hanze none bihagaze gute? None tuje gukora ikintu cyatuzanye. Ubuzima bwo kuba usobanura filime none bihagaze gute? Ese ni umwuga umeze ute, bimeze gute? Yes, sobanurira. Ni umwuga navuga ati nawe ushaka iyo mikoro wayishyira hasi ukazanga guhera none nanga nkaguhari ifuti dore mfite imyanya. Urumva nka kujyana ukajya muri studio mwana. Kuko ikintu cya mbere harimo hit. Uzi guca ahantu bagata bavuga ngo buriya ni Fred cyamamare mani. Abana bafite imyaka 3 nuriya bavuze. Urumva nta kuntu umwana yakumenya umubyeyi batakuzi. Cyako. Aba yamumubwiye. Sinzi ngo papa ngo mama ngo nabonye kanaka. Unyemere cyangwa unyange uranzi. Kuko umwana we niba nzaraza mu rugo aririmba papa nabonye Fred cyamamare yaciyeho na ya modoka ye nayibonye na ya moto ye ya danje nayo nayibonye. Nuko bimeze. Niba mubwira umenye byiza icyambere ni hit. Bani hit kandi ni ikintu kirenze. Kugira ngo umenye bwa hit. Kanaka ntabwo ndi umuvuge tuyaduhu. Ntabwo ndi umuvuge urumva hari ikirere twahuriyemo. Yes. Sanga abahungu binjira byabaye danje. Bitanze abatera amabiga kapo bimeze bitese. Bitaba batakurutugu batabatureka ngiye baranze. Ntabwo mbabeshya. Urumva tuba turinjiranye nuko binjiye. Iyo hit man kuko umuntu ni cyamamare no umusekirite waho ndi uri kwishyuza mu kubita pisi arabiza amafaranga tuba tuyafite man. Yego nyine ntago ari menshi batazajya batazadutega ibicupa cyangwa imisumari. Urumva man ushobora kujya kuri dodani uko bazi ko tugabanye iyo tugeze. Muri dodani turubaka no muri feru turahubaha no muri feruje. Bakadutega imisumari man. Bakaza kuduha depanage kumbi baje kuyatwaka mwana. Tugendana akariro gake na fe. Byakomera papa. Babatega imisumari kuba nyafite barabizi sibyo ariko nyine ntago bazi umubare wayo ntabwo nabakura umutima nyine n'yandi yo kubaho no kuregeza nayo ariko urumva iyo umuntu ageze aho yigurira kuma cyangwa se imodoka ntago ari ibintu biba byoroshye umva bafite kuyifunga. Buriya imodoka His Excellency murano ba His Excellency cyane ndanamukunda yaravuze ngo abantu bose bafite inyabiziga bagiye babaka amafaranga barayafite. Ariko mubyeyi bose urumva mujye muca n'inkoni zamba hari igihe yabonetse ariko ngo atagihari kandi cya kinyabiziga kigihari kuko imodoka iraremaza inyabiziga cyose ugendaho kiraremaza turabizi. Iyo wagitunze rero kikayibura mwana uba wararwaye ibintu by'amanuza wararemaye. Ubu ngenda nifite ibiro ndabyibuka 63 kiduka ngeze kuri 70. Banabyaye no ni danje ndabatereka mbihagarike njya no mu kazi n'amaguru aragiye nka metero nagenze nka metero zinga kuva kugira ngo kuri portail nahise ngatatishi ibisi byavamo wagira ngo ya nubwo buzima tubamo ariko ikintu navuga mu buzima buri nambwe uteye kuvaname kujyana handi aba ari nziza mu buzima. Agasobanuye niko ndiho umenye ibyiza by'agasobanuye nayo ngubwira mikoro wayitereka hasi ukambwira ati ufite imyanya nyakubaha twigendere niyo utashyiraho nyakubaha nagutwara. Yes nibyo ariko nagira ngo nyine dukubitireho nyine uburyo uryoshya muri filime tubitangira se se nguhaye agapera mu yandi magambo uburyo mbikora nyine kubitireho kabisa. Okay ngiye filime ngiye kuvugaho iyo ngiye kwikereya ariko ndatangira nsa nkuvuga inkuru kabisa. Mwarebye Avatar Avatar na kabiri yaraje ubundi ya filime rimwe narayisobanuye kabiri yaraje ariko rimwe nanga yarayikoze kera itakigaragara babyita ngo n'ugupfu buri koze ikintu muri Jandari yakoze ariko yange Legend nawe turabamure. Ngiye gutangira mvuga inkuru gatoya muri mite nsobanura. Yes. Once humankind accept simple truth rimwe ngumwana w'umuntu yigeze akora ikosa ryoroshye byo kwemera ukuri koroshye baradiana alone ariko bana bona nago bari bonyine. There are something called the force giants come from far. Hari ibintu byitwa force giants byaje biturutse kure cyane biza bitera isi yacu man byaje bifite ikintu bita imbaraga ariko abantu birwanyeho kubera ko batinyaga ko ibintu biturutse hejuru iriya babifataga nk'amana yabo bazi kubitinya no kubyubaha no kubiramya ngayo nguko. Reka tumenye byaje kugenda ibyo bintu byahangaye n'abana b'abantu ese barabitsinze cyangwa byarabatsinze. Ese yo si abantu yarafashwe niyo yonyine uhumuka muzima uhumekwa niyo honyine ushobora gutera ikintu kikamera
niho honyine hari amazi n'ubutaka, kandi tuzi ko hari amazi n'ubutaka hagira ba nyiraho. Ibyo bintu byaketse ko nta bantu bahaba. Reka turore byagenze gute. People, are you ready? We gonna pour it time for the only day today. Once again, there we go. People, rega n'amaturo muzayama, urumva. Assalamu alaikum. Pastor, uraho? Ngayo nguko. Yes, ngo ni Fred. Icyamamare. Icyamamare. Iba ryapfuye papa. Abazagira ngo uzava kuri iyi si wowe. Nayivaho urumva nzahasiga hari mu Bahinde hari icyo bita reincarnation. Ari ukuntu bavuga ngo umuntu abyiye ashobora kuzukira muri kiriya kimera cyangwa se agahinduka inyoni katore ikintu kirama cyane man. Ari ikintu kibaho imyaka myinshi cyane urumva akaba nk'icyo kintu. Mu yandi magambo njyewe niyo nagenda ariko ibikorwa byo bizahasigara byanga byakunda bizahererekana generation by generation. Yes, hano mu gihugu cy'u Rwanda ninde wumva wifuza kuzaba ngawe? Ninde wumva inzozi zawe? Yes, nk'ikitegererezo. Umukuru w'igihugu w'u Rwanda. Ngo we nifuza kugenderaho kuzaba nkawe nyine, urumva nshobora kutaba we ariko kazaba nkawe. Byumvikana? Nshobora kutaba we ariko kazaba nkawe. Mu bitekerezo. Aho rero nibyo exactly 100% niko mbyifuza kuzaba. Twumvikane? Harimo ndagiye. Yes. Kuzaba. Ngayo nguko. Yes. Are you ready? None iyo urebye mu bintu bijyanye na filime inyarwanda ubona bipfira hehe muri izi ngizi z'inyarwanda hanini? Ni gute zishobora kuba zitari kuzamuka cyane ngo zirenga umupaka zigenda imahanga zibe zasobanurwa nk'izindi zose? Filime z'inyarwanda kandi twe dusobanuriza amahanga man, ariko icyo kintu ari sawa. Ariko hari ibintu turi gukora twebwe ubwacu nk'abasobanuzi, dutera intambwe tugafata za filime z'inyarwanda tukazisobanura. Filime iri mu kinyarwanda ngaza nkanisobanura mu kinyarwanda. No muri isobanura nyine mwebwe ntabwo nisobanura kuko ngenda sobanutse, si ngombwa kwisobanura. Ukibona ko nsobanutse ubwo mbona kwirwa nisobanura. Ukibona already wabonye ko nsobanutse byabaye mari hano kwirwa nisobanura. Ubwo rero niyo mbwira ati twebwe twavuze ati tugomba kuzamura. Niba nshobora gufata filime y'Abarusiya, y'Abanyamerika, y'Abashinwa, y'Abahinde, y'Abafilipine, y'Abathailand ngayisobanura ikajya ku rwego iryoha gutya, ndimo ndafata umuco wabo nkawuzana iwacu, urumva, kandi iwacu nawo ntacu ufite ngomba kujyanayo bakawumenya. Nafashe inyarwanda rero filime z'inyarwanda hariyo ubwanjye nanjye ndazikinisha. Ayizo umaze gushyira mu cyongereza nyinshi nakoze imwe. Nafashe filime imwe yisora ariko ntabwo yisobanura mu cyongereza, yisobanura mu gifaransa kuko ari umugenzi wanjye bari buvuga izina nzamuvuga ubutaha tuzazana. Uyu munsi yihangane ntabwo ari ahantu heza, ari ahantu hatari heza, ntabwo yorohewe. Niyo mpamvu rero muvuga izina kugira ngo benshi batatangira kumwibazaho kandi atari ahantu heza, akavuga ati warangambani akanyita umugambanyi. Ariko ntabwo aricyo kingenza. Narayifashe ngishyira mu gifaransa ko yagerageje y'icyongereza. Navuga ati atazagenda avuga ati njye musobanuzi muri uru Rwanda wasobanuye filime nyivana mu Kinyarwanda yishyira mu cyongereza, nyine mu gifaransa. Sirahari man. Hari nizo nkinisha, rero kinisha bita Kigali Knockout. Kigali Knockout Chitayirwa. Umva nyine China, Thailand, Rwanda. Ariko filime nyita Kigali Knockout ariko label izari Chitayirwa. China, Thailand, Rwanda. Urumva harimo China, Thailand, Rwanda. Ariko filime yitwa Kigali Knockout. Urumva? Nono Chitayirwa. China urumva nyine harimo ibintu nk'iby'Abashinwa. Kungufu iki byose nyine turavanga. Urumva imico yabaye myinshi muri twe turagerageza kubihuza. Yes, turase ku ntego. Urabona ariye mpamvu ituma izi filime zitari kurenga umutaro ngo zikomeze? Ntabwo ari uko zitarenga umutaro, filime ziragenda. Ahubwo ikibazo ni twebwe ubwacu, twebwe nkamwe natwe, twebwe twenyine ntitwihagize by the way. Twumvikane. Nawe bikeneye ngo aho uri nk'umunyamakuru ukavuge. Nanjye njye nyine nshobora kuza avuga ati ya filime y'Inyarwanda ubu turugero nturuvuga iyo filime ntayo waruzi Inyarwanda nakirishije, ntabyo kutaruyizi. Ndabeshya se? Am I lying? Narenze. Ntayo waruzi. Nyamara uri umunyamakuru ushobora kuba waranayibonye ariko ugahita scrolling, tuvuge niba kuri YouTube cyangwa se kuri zindi mbuga runaka uga scrolling wayibona ngo Chita ibyo ntibindeba kandi ni Inyarwanda. Muri make ushaka kwanza guteza imbere by'iwanyu, urashaka wamuzo uryabara man. Jewe nabanje kugira ngo wenda ni impamvu z'ibikoresho. Ntago ari ibikoresho no. Kuko ubushi uyu munsi ikinamico ko mwuyumva ari amajwi gusa. Ikinamico muragenda ikagufata amasaha 2 n'igice. Ntunanyegeye ngo ngasanga akabuno kaje kenshi uzaho wicaye hasi ni muraryamye waje ti urutirigongo mari ko vertebrale yagiye imera nkanuza nka metallique indwara beto. Kandi ari ikinamico gusa n'amashusho ari amajwi uri kumva. None wambere kuguha amajwi uri kuguha n'amashusho mu buryo bwose bushoboka. Ariko impamvu usanga ni naruko bazirebera wenda bazumvira ubuntu cyangwa se kuri radio birumvikana kugira ngo wenda bagere kuri internet birabagora.
none se filime zo ntizica kuri televiziyo ukazireba yes ahubwo hari igihe usanga bitewe n'ibyo mukunda nyine hari ibintu wishyizemo ngo ibi nta mwanya ng'inyarwanda ngo ni inyarwanda sha ngo nyine ngo bahora ngo bakinira ahantu hamwe mu gisare gusa nibwo bushobozi buhari banza ubikunde ubiha akanya urebe ko neza nubisapotinga bitazamuka reka ubushobozi capacity irakenewe nuvuga ngo nabona property nabona ako kantu nyine uwo mufungo aragura n'amahanga arajyayo nese inyarwanda indirimbo z'inyarwanda zo byari bimeze bite nibaririmbiraga ahantu se bakajya ahantu hamwe mu nzu cyangwa se ku muhanda ahantu hamwe bagakora scene karangira ayo umunsi arafata indege akajya ahandi ibiraba kuri babagenzi bacu man ibyo ngibyo biratuma bikeneye collaboration namwe muzikundishe nabo bukure muziranye ibyo ngibyo birahita binera kukubaza ikindi kibazo urabona hano mu Rwanda bakora movie amafilime menshi ariko mu rurimi rw'ikinyarwanda nabonye hari n'undi mukinnyi wa filime no kumuvuga ntago bikaze Kiramani ari filime ari gusohora isobanuye ariko akayikora mu rurimi rw'icyongereza bakayisobanura mu kinyarwanda ese ibyo bintu ni ibintu ufata gute kuba bafata filime abanyarwanda bwite bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bafata movie bakayishyira mu cyongereza hanyuma bakayisobanura mu kinyarwanda ibyo ni ibintu usobanura gute biriya ku ruhande rw'enge bifata nko kwerekana ubumenyi kuko nago ikintu uzi nutakigaragaza ntago nzabimenya kukizi nta nubwo ngewe ndi Imana mwana ngo ndareba mu mutima wawe cyangwa mu bwonko umutwaye mvuge ngo iki kintu arakizi tugomba gukora kiri naho baracyazi ngo nyine ngo abanyarwanda ya still low no mana gato karakura imyaka ni myinshi generation zaraje nakurimo ngo ati mu Rwanda 90 ndashimira turashimira leta 90% mane bamaze kumenya gusoma no kwandika bake turajijutse bivuga iki rero bivuga iki bivuga ngo tugomba kugaragaza ibyo tuzi muri muwe possible nuvuga ngo niba ari ikinyarwanda filime barabi ikinyarwanda nirwo rurimi rwanjye mvuga reka ngerageze nyishe no mu cyongereza nayo babibone hanyuma nyigarure nyine urabona bajya bafata filime z'ikinyarwanda cyangwa se abanyarwanda basanzwe bagakina filime mu cyongereza bakazisobanura mu kinyarwanda nk'ibisanzwe nk'uko na filime zo hanze nawe nk'uko nawe ubwawe ujya ufata filime z'abanyamahanga ukazisobanura mu kinyarwanda kubera iki badafata filime z'ikinyarwanda kubera ko abantu bari ku isi batazi ikinyarwanda ni benshi cyane kubera iki batajya bafata filime z'ikinyarwanda ziri mu rurimi rwacu ngo bazisobanuye mu cyongereza ibyo bintu nabikoze ubwo bumenyi n'ubumenyi buke bw'abasobanuzi si byo basobanura baba batubeshya ikindi cyo koze ibyo bintu ni gute gusobanura filime biragora ubumenyi rero ushaka uvuga ibyo boro biragora ni nka dubbing yandi magambo kuko gufata ibyo kugira ngo usobanure niyo yo kwivana mu rurimi rusya mu kinyarwanda ufata filime mu rurimi rw'ikinyarwanda ukabanza hari ukuyumva ukahindura ururimi mu mutwe wawe ugaturugarura mu kindi kintu kandi filime bigenda ntuhagarara umva bisaba kuba ubona vuba wumva vuba uvuga vuba uhindura mu mutwe ubwonko bwawe bwikaraga vuba ariko umva iyo urabona izuba iyo ureba ubona rihagaze ahantu riba riri kwikaraga koko riri kuri speed irenze izuba riba ryikaraga byataye natwe nibyo dusabwa niyo mpamvu twe turi well gifted turi abanyempano koko hanyuma ibyo bintu kubikora bisaba iki kubikora ntacyo bisaba nitwe nuvuga ngo bisabwa kuko ushobora kuza wakinisha filime y'inyarwanda kaza nkubwira ati nkuko bazinzana ngo nswanda zinsobanura nyinshi cyane sobanura kuri YouTube ziriho nyinshi inyarwanda ndishyurwa ushobora kuza ati filime y'ikinyarwanda zirare wasobanuye ukazishyira mu cyongereza ni imwe ariko yari yambwiye ngo ni season agiye gukina wibaza ko yishyuye episode imwe akanirwa kugaruka kubera ko reba Fred tuwaca amafaranga kumva ni menshi urabona izi filime abantu batazi ikinyarwanda ni benshi cyane ndabyumva biramutse bibaye ngombwa ko bazisobanura mu rurimi international nk'icyongereza biruta uko bafata filime noneho zacu bakazikina mu cyongereza kugira ngo bazitaransfere mu kinyarwanda mu rwego rwo guteza n'ururimi rwacu imbere kubera iki batajya bafata filime ibyo nakubwiraga ntago uko bidashoboka birakorwa ahubwo ubushobozi kugira ngo uyimusobanurire arakwishyura keretse ari yanjye n'ikinishirije nka nayisobanurira mwashaka myugo kuyicuruza ku isoko ariko mwanjye mafite ibintu byinshi man isona filime ni ibintu bisaba umwanya ibaza ko filime ni wirebye ufite iminota 30 iyo minota 30 nenda yisobanura iminota 30 suri kubyumva ntago ndi bwihutishe ngo bikunde no iyo filime ntayinzanira nayo ndamuca amafaranga none niba inyarwanda ari filime nyarwanda ngiye gusobanura mu kinyarwanda tuvuguruje niba ari filime y'iminota agafilme gafite iminota 10 ngomba kumuca amafaranga runaka none hazana yo gushyira mu rundi rurimi none ndakuba incuri 10 uri kubyumva ayo mafaranga akayabura ndakurahiye iyo yabuze naye navuga ati genda uyakorere n'uyabona uzaze dukora akazi ahubwo gahunda ubwo noneho mwayide
reka none njye nazo nzikinishe zisobanuye muri urwo byaba rurimi ari fresh Hasi- erega umva. ni n'agakora noneho mpatogosereze rimwe hashya ibintu byo Eh. gukaranga reka dutogose mwana Tubagaburire hanyuma intogose. hanyuma abantu b'abasobanuzi bagenzi bawe reka dufate urugero kuri ba Rocky ba Junior ba Savimbi bandi abasobanuzi nyine nabo bazwi tu nubwo nawe uzwi nawe uri ku rugero nk'urwabo ese ni abantu ufata gute bagenzi bawe ni abantu ufata Ya, gute muri mugenzi rusange wawe nyine aba ari mugenzi wawe ndafata kuri njyewe mbona ari ibintu bisanzwe ni abantu ciringabira bisanzwe Yes. ariko nubaha kuri ndonye ko ni abantu bambanjirije mu kazi kandi umuntu yakwanjira abakurusha experience respect. ubyemere cyangwa ubyange urumva akaruta kandi karakamira ni abantu babanje imbere yanjye ni ukuvuga ngo bo batangiye muri za bibiri na Rocky na Savimbi batangiriye rimwe muri 2013 buriya Rocky nawe yatangiye muri za 2013 batangiye rimwe muri Ikoro wa 2013 kera ra nibwo batanye wa kera nabyo mwari muzi se Rocky numvaga ari uwejo reka bundi reka buri muri 2013 na Savimbi ngera ndangije segonderi mani 2012 nari maze umwaka ndangije segonderi kuko ndabyibuka filime ya mbere yabo narebye ya Rocky na Savimbi narebye muri 2014 ni 2014 mani batangiye baba tipe n'aba legend nari najya muri kaminuza ni abasaza noneho Junior we namurebye ndi no mu wa kane segonderi nuba narebaga filime za Junior mu wa kane segonderi narebye filime za Junior urumva rero Junior ashobora kurusha experience y'imyaka nk'itandatu Rocky no akantu cyangwa imyaka 8 experience Junior wanisha 10 yes Savimbi nawe nuko hanyuma umusobanuzi bita senior ni umusobanuzi umeze gute amakuru ya senior amakuru ye ntago ari meza ariko turangiriza amakuru ye si meza ntabwo ari fresh nta nubwo ari ngombwa kubivuga nyine nigeze kuvuga ati hari bagenzi banjye batameze neza mani bababaye banababaje ariko nyine ngurwishishije arabisoma hari usanga hari igihe umuntu ababaza ariko ari we wabyikururiye ngayo nguko ndekeraho hanyuma umuhanzi bita kuri ubu ngubu niwe muhanzi uri gukurikirana reka ndeke kumvuga wawo ubu ngubu noneho niwe muhanzi uri gukurikirana cyangwa se ndavuga bari muri lebo yanjye bari muri lebo yawe hari Ray Jeremy hari Snake Eyes nawe ari muri aracyarimo uri arimo mani nyine nenzi ko yaheze kwa Nuzi oya baraje bose baraje rega hatwika niho bajya mwana tureba ibintu biri kugira mari biri kurayizinga ibintu byinshi barimo byaraflopinze ndimo ndarayizinga rero bagomba kuza byange bikunde baraje bari iwanjye Ray Jeremy namuvuze Snake Eyes Fire nawe yaraje arahari meze bitese nago njya nywa ayo mazi mani murimo muramata amazi ya muryohe ariko wayanywa da duwera mani uziko nera ndera mani ekada ndera urumva hari umusaza nyine urumva ni ndamugenda mwakira nka bodyguard nyine tu wawe uyu muhungu wanjye se uyu muhungu wanjye reka kameramani amwerekezeho kamera kugira ngo tuganire ntabwo namuvuzeho byinshi ariko nawe ikintu ndamushimira mani nawe ni umuntu ujya upfa gutunganya utwuma neza iyo bikoroye ahita amenya ati biri gukora ari igihe njye nanatwawe umusaza we ntabwo ugeze utwibwira amazina yawe gusa uritonda nyine byaba bifite ubusa n'isoni ushobora kuba nta nkumurabona kabisa yes hanyuma ubundi bakwita wiza yes ngize ngo ni wa mugande wa muhanzi izimani abamuzi baramuzi agira isubirajwi bamuzi baramuzi urumva mbangira ngo n'abatamuzi bamumenye ni umuhanuzi kubazwi n'abatazwi imana kavuga neza n'uburyo uracyahanura amanywa nijoro nta guceceka yes murumvikana nyumva nta mupaka ahantu hose nta gukumirwa urumva siko bimeze ni hasi hejuru uri mu kirere yes wenda ni iki kintu wowe wumva ugamije cyangwa se ikintu wumva uri kurebaho cyane wumva cyazaguteza imbere mu gihe kigiye kuza umuziki ubu umaze kugira indirimbo zingana iki ziracyari nkeya cyane ariko ziri mu nzira yes ubundi umuhanzi nyine ukuntu ajya yivuga nawe urabyumva ntabwo wumvise umusaza ukuntu yakubise hose umusobanuzi yes na manager wawe ariko ufite kapiraho gatoya nako ngako mani ni umuhanuzi kubazi n'abatazwi yes birumvika karagaciyemo
ariko mana afite umurongo nigeze wenda nuko badashaka kubishyira hanze amanaje wenda reka ayanga bataza kwita bamushishura mwana turasohoka bayishishura mani bayishishura ahubwo no type no umudanje kabisa afite akarongo ndayifuka mani Mana ariko rero urumva ariko arabona barekereza izo flow tuba tuzishaka urumva nawe urabyumva ari mana abahungu bajya bantungura ari igihe bazana terime nkumva sinyizi mu nkoranyamagambo iyo ngahita nyishyira hanze direct bajya babikora kandi batacyambara na aho bigeze kwirinda bitakwifuza ni wumva se nyine niki kintu ubona ushobora kwigira kuri manager wawe ni byinshi cyane ahagize ibisi nakifuza kuhagira aho kubera ko ntafite buretse ngo hageze ubu n'ubu ndifuza kuhagera hageze ndifuza kuhagera cyane kuko njyewe ndi hasi kuri we ibyinshi ndamukenera akamfasha nawe bibona n'ibyo nkeneye kenshi ubwo ikintu ukeneye ndizera neza ntabwo yakuvanira mwaho ntabwo yamuvanira mwaho yes hano mu gihugu cy'u Rwanda reka mvuga u Rwanda kuko nirwo turimo uyu munsi kandi turi n'abanyarwanda ninde muntu ukomeye wumva wifuza kuzaba nkawe umuntu ukomeye yes bitewe n'uko abantu bakomeye kenshi ntabwo mbanziranye nabo ariko guhera ubu ngubu ndavuga ariko mu bijyanye n'ibyo ukora cyangwa se n'ibyo wifuza gukora ibyo nkora bimugora mani kandi anzi urimo uramugora kandi aho ngo we nyina akaba yahise agira gutya yabivuze mana aba yabirangije mana kuri level yiwe nagashaka kwisubiramo bande abanyama numbe yuko ahita kurenza bani ibyo nyine kuko mana abantu barajijutse numbe ko kurenza urugo arajijutse mana akurengera mu bande se isubiremo mana umuntu w'umugabo mana agiye kuba umugabo vuba ubu nagaranywa itabi namubonye Irego na amazi mani twebwe ni jibu cyangwa inyange ntabwo nkubeshye kabisa iyo uza kurimwira ijwi ryawe wagira ngo urifite wanyemeje siko udateba wagira ngo uri pasiteri neza neza ngoma nshyashya mfite mani uzi ko njya mbikora mani reka mbwira nyine uko yitwa nze kujyaho ndebe none se bena kubwira buri hari indirimbo nakoze bita ariko Mungu yangiriye amaye utwide ndamushimira cyane mani urumva mani wala biri hariyo bita ngo kuki ari njyewe urumva hari indi bita haters abanzi izo ngoma mani guys mani masari kumfata rero murabizi ko yes hanyuma dusoza umudamu wawe ugeze mu rugo kwakiriza iki Madamus ari abantu babakomeye cyane mwana siko ntinya no kubavugaho ngiye muba numva yaba abayumva yanterura akanshyira mu birere kabisa kimwe ayumva yaguterura abayumva yamuga ati mva ivyo nakajya guhaka ntabwo bishoboka mana nijye njya kugenda akambwira ati uretse kugenda akanyera iminota 10 ngo garuka ngubwire ngo wibagiwe iki kandi akubeshye man love urukundo mburu ndusobanura yes mukira abageni n'iki kintu yagukoreye wumva utazibagirwa mukira abageni ahubwo si munsi bw'ibyo akinkorera byo nzabyibagirwa ibyo akora byo muzabyibagirwa man udutenda cyari natwo ahubwo ntazisazira ndakura yoga amazi ashyushye aho amazi ashyushye byose uyoga amazi ashyushye ndayoga man ahubwo wowe woga amazi ashyushye wowe urayoga barubwira urayoga cameraman nazimye kamera njye noga amazi aturuka mu kirere papa ntabwo nkubeshya urumva niyo mpamvu agahanga kayaga sha woga amazi ashyushye se wowe niyo mpamvu agahanga kayaga nzi ko nta n'ibindi biryo nzi kurya atari ifi n'inkoko man urumva ntabwo man ikintu kimbabaza mbaho nk'umunyaburayi ariko sinkunda ibirayi birandya baza kubaho nk'umunyaburayi ariko sinkunda ibirayi man niba udakunda ifiriti rero sinzi ibyawe kabisa nyine n'ibyayi n'iza nk'uko n'amafi sinumva ibyo ngibyo mwana numva ntabwo byoroshye kabisa nakubashije urayoga mbwira acyari munsi y'ekoteri nka ambasaderi ese biracyakaze oya uzaza dore twabonanye byahe ubundi njyewe nakubwiye ngo ndasobanutse kandi nabo twabonanye bagomba gusobanuka niha kabisa namamuhombye kabisa nasobanutse guys munde kure ngende dore ambutyaje kanya reka tuguhe umwanya ugira ikintu ubwira abantu abanyarwanda muri rusange ndetse n'abandi bumva ururimi rw'ikinyarwanda diaspora inshuti zawe ziri hanze y'igihugu namwe ndabaheraho yes ndabashimiye cyane amen
umwanya mwaduhaye kandi ndifuza ko ibintu byakura bikazajya hejuru bikarenga hano ku buryo muzavuga ati nkazabumva muri nka babandi bagiye urabona hari umujama jya wumva buriya Yago nawe yishumi yanjye hari ukuntu nyine mwana uriya mutipe ya ndirimbo yari irimo agahinda bita suwejo suwejo mwumva mani aho hari ukuntu avuga ahantu yaturutse mani kumva ko arababaje urabizi mama ni kuvuga mani oya kuba muzi yari ariho nabi cyane rero ariko bimeze neza mwebwe rero ntabwo ari nabi uko mbibona kuko ntabwo wakwambara inkweto 35 bariho nabi nubwo utoga amazi ashyushye nabibonye ariko ibyo ntacyo bitwaye ndabona ariko mani bizaza biri serious ibi bintu ngewe kandi ndagiye kubikora ntabwo nanze promise bishoboka nshobora ariko ikintu mbasaba n'igikunda nzayibakorera icyo ndagifaswe inyuma ya behind scene ariko ibintu bizazamuka kuri ku buryo noneho abantu bose bazajya ndabizi bagiye gutangira bavuga ati uyu muntu avuze ngo ibi bintu bashaka kubirenza aha bagiye gutangira babahige urumva bahite bajya ku Ntoranwa TV bahite bashaka indirimbo yitwa Pfukamusenge hanyuma nawe uzayamamaza muri filime Pfukamusenge iyo ndirimbo ahubwo Pfukamusenge nayumvisho ni nanzi zirimo amagambo meza cyane uriya muntu bikomeye nibagiye no kubivugaho mani banza ari nawe yanjye wayakozemo nubwo utarayoga ariko wayakozeje mino cyo yakoze mino ki urumva ni kwa kundi nyine wiba nk'umugono umwana bagiye nko kumwoza ugasanga y'amazi ko kaba ameze neza aryo kinigashira mwitama reka tugushimire cyane reka na mugenzi wawe nadusezereho tuiza neza ko tuzagukina tuzongera kubona cyane rwose nzavubaye twabonye manager urumva twaguhuje okay tukiri aho ngaho ubundi twe turakora Ijabo rye TV turakora ahantu hose twe twirirwa dukora uko wabyumvise mu binyamakuru bigiye bitandukanye Ijabo rye TV uyiziho iki Ijabo TV amakuru ndavuga ibintu Ijabo rye TV nayaye ndavuga ibintu bine ikintu cya mbere birambabaza cyane iyo mbona abantu bari kujya gukurikirana ama YouTube channel aya ma TV channel atandukanye ababeshya avuga ibintu by'ibihimbano batakoze ubushakashatsi bwimbitse Ijabo TV urumva nyine ijabo riri mu ndirimbo y'Rythme National mu ndirimbo y'igihugu Ijabo rye Ijabo rye harimo ijabo nyine Ijabo rye urumva ryavuye ku ijabo n'ubijya kuba byaturutse hari ahantu henshi cyane ariko reka mvuga ikintu cya mbere bavuga amakuru y'impamo icya kabiri aba professionals abakozi n'abanyamwuga ibintu bakora n'abantu babizi neza icya gatatu babaha ibintu byakugira umumaro birambabaza kubona umuntu muze vuga ngo ngiye ngo nakuye amakuru aha wabanza ukajya ku ijabo rye ukabanza ukora ko yahageze kugira ngo banze confirme yuko ibyo bintu ari byo koko kirazira kuzajya kuvuga inkuru utacera ngo ahantu nk'abantu sindi kwamamaza ariko icyanyuma nsorezaho aba bantu ndanabakunda cyane ngayo nguko mperutse kunyura ahantu numva abantu bongorerana ngo Ijabo rye TV kandi bari abantu mukunze gukorana mu gasobanuye hariya wenda sinirwa mvuga amazina ariko sinirwa mvuga amazina abandi ngo urabona ngo mu gitaramo cya Israel Mbonyi ngo bariho bakina Ijabo rye TV wowe tubwire abakameramani babo oya Ijabo nuko nibyo nakubwiye ati batanga amakuru y'imamo bivuga ngo bagera hose bafite ibikoresho bafite ibyangombwa ibaze umuntu ufite ibikoresho akagira ibyangombwa ni gute utizera ko amakuru azagwa ari ukuri benshi zatunge n'abanyamakuru ko batagira ibyangombwa muri make ururimi rurabarya inzara ikabica isazi icyaka kikabamenagura ati mwana kubunza umunwa biragabura n'abasobanuzi ziko twe ducuruza amagambo mane turi abanyamunwa nago nabihisha urumva ariko ni wa muntu uhemberwa ni wa muntu wikirwa nibiguhira nawe uzabikore ariko muza nabi uzanyerera yes ni Fred Icyamamare yari Fred Icyamamare mwumva wamamaye ugasobanuye mwana musanze abaha imirongo ndi n'umuhanzi papa utagira ngo ni brag nzabibakorera ahubwo Ijabo TV nayo ndayishyira mu hanyuma rero iyi ni Ijabo rye TV nitwa nyawe ari umuntu wibagiwe mani ni umukobwa wabantumye bamwita Ivona man akunda Ijabo TV Ivona akora muri hoteli papa bamwita Ivona ni inshuti ya muhanzi nakuye bita Claude bose bakora muri hoteli umwe ukunda kugendana na nuze na Dorcas oya cyangwa ntabwo ari uriya ako Dorcas yabivuzeho avuga ku Ijabo rye urumva ahubwo umukobwa niwe yabikundiye uko nawe urumva akunda gospel cyane ariko ikintu nibuka cyo umukobwa Ivona man ni umushefu muri hoteli ariko simvuga iyo ariyo ariko mumve ngo Ivona ayo ku Ijabo rye aremera byo gayo nguko no bitinosa papa twaramamaye yes nawerekeze ewawe
ciao ciao nizere ko ibintu bimeze neza yari show na Fred icyamamare wamamaye ari kumwe n'umuci wiwe hanyuma rero nitwa Nyawe nari ndi kumwe n'undi munyamakuru mugenzi wanjye ari we Misigaro kabisa kabari ikiganiro cyagenze neza cyane ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zose zigiye zitandukanye dukoresha Facebook Instagram hose ni Ijabo rye TV ubundi ugakora follow na subscribe hano kugira ngo n'ubutaha ujye ukomeza kubona ibiganiro byacu bimeze fresh yes ciao ciao hasta la vista imana ibarinde